Bakunzi ba Radio Inkingi turabasuhuje, ni Musabyimana Gaspard hano muri studio za Radio Inkingi Bruxelles mu Bubiligi. Ngiye kubagezaho ikiganiro, ndi kumwe n'umushyitsi, ni Jean-Claude Ndayambaje. Jean-Claude Ndayambaje ni umugabo ariko aracyari no mu rubyiruko, avuye mu Rwanda vuba, niyo mpamvu namushatse kugira ngo tuganire. Jean-Claude uraho? Muraho, muraho, Bwana Musabyimana. Yeah, Jean-Claude, mbere ko dutangira ikiganiro wenda wakwibwira wumva Radio Inkingi. Nitwa Ndayambaje Jean-Claude nk'uko mwabivuze. Navukiye muri Kanombe, cyahoze ari Komine Kanombe. Mfite imyaka 37, ndi ingaragu. Nize ibijyanye n'amategeko, mfite impamyabushobozi ya kaminuza icyiciro cya mbere, nkaba nari ndi gukora icyiciro cya kabiri. Kuri ubu naragisubitse kuko nagize imbogamizi, ariko naje kugira amahirwe nza guhura n'umuryango wa CICR, umpa andi masomo ajyanye n'iby'amategeko y'uburenganzira bw'ikiremwamuntu. Ye, watubwira igihe waviriye mu Rwanda n'impamvu wavuyeyo ze? Navuye mu Rwanda mu mwaka w'2012, mvayo kubera impamvu z'umutekano wanjye utari wifashe neza. Icyo gihe byari biturutse ku kazi nakoreraga Komisiyo Rogatoire Internationale y'Abafaransa. Ni komisiyo yari ishinzwe ibintu by'amankete ku rwego mpuzamahanga, mu bijyanye no gucira imanza ubutabera mpuzamahanga bw'Abafaransa. Icyo gihe rero ntabwo Leta yandebye neza, kuko ntabwo yari nzi nakoraga itanzi. Mu by'ukuri yari umuntu ubona ndi mu bintu biri sensible, ariko yo itanzi. Nk'uko gushaka kumenya rero niho natangiye kugira ikibazo. Bamaze no kumenya basanga kuko ntabikwiye, bangendaho barandwanya, nza kubacika ndahunga. Reka wenda duhere kuri icyo kibazo cy'indege, kuko kiracyari d'actualité, kiracyari mu maguru mashya. U Rwanda ruravuga ko rugiye gushaka gutanga impapuro zizafunga ngo Abafaransa bakoze jenoside. Abafaransa nabo bati anketi twayirangije, ndetse nta wuzi ibigiye gukurikiraho. Niba bazavuga bati anketi twayirangije, ariko tugiye natwe kureba abasirikare bariya bavuze tubafate. Mbese tubwire mu mizi n'imihamuro yabyo, wowe wakurikiranye icyo kibazo, wabwira abumva Radio Inkingi byifashe bite, ubona bizagenda bite? Kiriya kibazo kimaze igihe. Habayeho abacamanza batandukanye bakoresha uburyo butandukanye bashakisha ukuri ku ihanurwa ry'iriya ndege. Kugeza magingo aya ngaya, ibyo abacamanza bose byagezeho barabikusanyije, ku buryo igisigaye ari ugushyikiriza idosiye umushinjacyaha. Kuko burya urubanza rugira ibyiciro bigera muri bitatu. Idosiye ibyiciro bigera kuri bitatu. Icyiciro cya mbere kiba ari icyo gushakisha ibyaha cy'abagenzacyaha, aribo inaha mu Bufaransa bita regie d'instruction. Abo bacamanza rero niho iyo faze byari bigezeho, akazi kabo bakarangije, buriya bagiye gushyikiriza abashinjacyaha. Noneho abashinjacyaha nabo bicare bige, nibamara kubona ari ngombwa bafate icyemezo, idosiye bayishyire mu rukiko. Ubwo rero byanga bikunda urukiko ruzaburanisha dosiye, niyo bita cour d'assises de Paris. Ubu niho bigeze kugeza ubu ngubu. Ku ruhande rwa Leta ya Kigali, yo ibyo iriho ikora yakoresheje itangazamakuru, wabonye ko hari umwe mu bashinjwa bari ku ruhande rwa guverinoma ya Kigali wabanze kwitaba, nta n'ubwo ari umwe, ni babiri. Hari generali umwe wanze kwitaba, generali Kabarebe, n'undi mu generali umwe witwa Jacques Nziza. Bashakisha n'impamvu batitabye, ariko mu by'ukuri nko kurashya imigeri ni amatakira ngoyi. Na biriya barimo gukora ni cyo bita ni nka mekanizime de defense, ni kugerageza kwirwanaho. Biriya barimo gukora ngo nabo bagiye gutanga impapuro 600 byo batakoze mbere. Wakibaza impamvu barimo kubikora ari uko babona ko bocejwe igitutu. Ni ibintu by'amatakira ngoyi. Nta kabuza rero mu bucamanza iyo umuntu atitabye ntabwo bibuza imirimo y'ubutabera gukomeza.
by'amategeko buryo nta kintu ntabwo ni imbogamizi bazibayeho ariko hari ibyemezo bifatwa butabira bugakomeza gukora akazi kabwo none se wenda nitukumenesha amabanga wowe wakoze nkete wasanze bimeze bite iyo bavuga bati Kagame yahanuye indege wabwira icyo bumva radio inkingi ese koko Kagame yahanuye indege mu byukuri anyete nakozemo ntabwo zari zijyanye n'izi ndege zari izindi ariko nazo nakoreraga abafaransa kujyanye rero no guhanura indege byo ni akazi k'ubutabera kandi abacamanza bagiye babivuga uko byagiye bigenda deja ni dossier buriya i dossier ikiri hasi ibikiri icyo bitanga ibikiri ibanga ariko mu minsi iri imbere nibigera mu rukiko byose bizajya ahagaragara turebe icyo abagenzacyaha ibyo bagezeho izo enquete icyo zagezeho bizahishurwa abanyarwanda bo basanzwe bazi ukuri abanyarwanda benshi ariko ubutabera nabwo nahabwo ugakora akazi kabwo reka wenda ibyo tubireke wa mugani twizere ko bizakomeza inzira bikagira icyo bigeraho ariko nongeye kuguhamagara kubera ko uvuye mu Rwanda hashize imyaka 5-4 ndagira ngo nkubaze ibibazo tujya twumva mu Rwanda rimwe na rimwe dukenera ko n'umuntu wabihagazeho abitubwira ndagira ngo wenda duhere ku kibazo cy'uburezi n'icyo nkunda kubaza ndabona uru rubyiruko uracyari muto uri ingaragu wize kaminuza uzi ibibazo by'uburezi uko bimeze ndashaka kugira ngo umbwire reka dutangire kuri kaminuza kaminuza zabaye agahuri ese izo ni kaminuza koko nk'uko wabivuga cyangwa nk'uko rimwe na rimwe kandi hari abandi bavuga bavuga bati izo kaminuza ntacyo zikimaze we ubivuyemo vuba watubwira iki mu by'ukuri hariya uburyo batanga uburezi nta reme babuha nta reme uburezi bugifite nk'uburezi bwo hambere cyangwa se n'uburezi bw'ibihugu byateye imbere ndetse no mu karere uburezi bwo mu Rwanda buri hasi cyane burya ibyo bigaterwa n'ihuzagurika ry'iriya leta politiki ya education itameze neza aho byatangiye bahindagura indimi ugasanga umuntu yakuze hari ururimi yizemo aho ndavuga igifaransa bugacya ugeze mu myaka yo hejuru baraje babiguhinduriyeho umwarimu ugiye kukwigisha nawe babimuhinduriyeho ubumva ko deja nta mfashanyigisho yabo yahawe nta bitabo ibintu bimeze nko kurangwa n'umujinya gusa ngo ibinda byanze ariko utabanje kubyigaho ibyo birimo ikibazo ikindi nanone navuga harimo ikintu gisa nk'ubucuruzi mu mashuri y'iki gihe aho usanga za kaminuza icyo zigambiriye ari ukugwisha ari ukugwiza umubare munini cyane mu byumba by'amashuri kugira ngo babone icyo bahemba abarimu ibyo byose rero kugira ngo bahembe icyo babone icyo bahemba barimo ariko nabo bunguke kuko nyine abari ubucuruzi ibi ari ubucuruzi mu by'ukuri nabo biyungukire ugasanga rwose abantu babafatiye ku manota yo hasi barabimuye umuntu akimuka nk'inka akagenda akajya mu mwaka akazabona diplome nawe atazi icyo azayimarisha icyo ni ikibazo rwose gikomeye cyane nta reme ry'uburezi rihari none se ubwinshi bwa kaminuza hari wambwiye ati mu Rwanda kera abantu ntibigaga none umuntu wese yiga kaminuza ese ubwinshi bwa kaminuza twavuga ko ari ikintu cyiza cyangwa ko ari ikintu kibi mu by'ukuri kaminuza zibaye nyinshi zitanga ireme ry'uburezi zaba ari nziza ariko ikibazo ntabwo ari nziza kuko ni nyinshi zitanga uburezi bufunguye budafite ireme ubwo ntabwo izo kaminuza zakwishimirwa ariko hari ikibazo cy'akazi kugira kaminuza ubundi mwiteganya cyara nge n'izi bintu byo kwigisha nkora lisansi twigaga ibintu byerekeye economie de l'education ni ukuvuga iteganyamigambi ry'ukuntu ubwira abanyeshuri uti nimujye kwiga ariko ugateganya n'ibyo bazakora ese ibyo bintu mu Rwanda bijya bikorwa ugereranije n'uko bimeze ubu ngubu aho ngaho bwana Musabyimana rwose urantangaje cyane iriya leta ya Kagame nakwita groupe kagamiste ko nta n'ubwo ari leta ni groupe iri hariya yishyizeho yishakira abayirinda yikorera ibintu byayo ibyo byo kuvuga ngo hari ikintu utekereza umuturage byo ni nko kuvuga ngo umuntu azajya ku zuba cyangwa azagera ahantu hatagerwa nta n'ibintu bidashoboka ntabwo ari ibyo barambirijeho igenamigambi ryo
ntaryo ko aho ni jetsu iya groupe yayo ngayo n'abantu bayo bakeya bari aho ngaho bayikeza bayikorera nabo bayirinda abo bandi b'abaturage ni ukubashyiramo kugira ngo ibarangaze gusa ariko ntajya na migambi nta nari cyeye rwose nta kintu batekereza ku muturage bari mu bintu byabo bihariye abaturage ahubwo ni ingwate z'amateka yabo ingwate z'amateka yabo baraho ngo kugira ngo bagaze ko bafite abantu bayobora kugira ngo bakingire ikiba amateka yabo mabi nubwo ubona bigenda bihagaruka ku byo tumaze kuvugaho ubona ko batangiye kugenda babahamagara mu nkiko buriya biratangiye abafaransa barahamagaye biratangiye ejo bundi urubanza rwa Ingabire rwaraciwe warabibonye bizagira ingaruka ku buryo n'uriya mugabo ashobora kwangirwa kuyobora uriya mugabo Kagame ashobora kwangirwa kuyobora uriya muryango w'ubumwe bwa Afurika biratangiye mapinga ripoti nayo buriya mu minsi iri imbere wumva ibyayo buriya byaje ibintu by'igenamigambi rero ntabyo ahubwo ni abantu barimo gushaka mekanizme zose na muwayi zose bashobora gukomeza bagakingira ikibaba amafuti yabo n'ibyaha bakoze ariko reka nkubaze hashize iminsi nabajije umuntu wo mu Rwanda arambwira ati ngewe muri bariya abazunguzayi hari harimo abahungu bafite za masters nkavuga nese wize masters iyo diplome iyo mpamyabumenyi ihanitse yo muri kaminuza hanyuma ujya kumuzunguzayi ataha ati umuzunguzayi izeho wabimbona ahubwo ati ko ari ibintu abandi bati turi abanyonzi abandi ese wambwira abo bahungu barangiza kuko bamerewe bate abo banyonzi kuko harimo abantu bafite masters mu by'ukuri hariya ibintu byose birashoboka kuko n'abantu bashaka kwangaza umuntu uko bashaka cyane cyane ushobora no kuba wanze kubayoboka iyo wanze kubayoboka iyo batakunize akazi baguha ibyo ntabwo ari igitangaza kuri bariya bantu ntabwo bashobora kugira ikintu na kimwe bakumarira igihe cyose utemeye gukora amafuti bakora abanyarwanda rero barangiza benshi umubare munini usanga ari abantu barabaharanira ifitiye ubwenge bwabo babashije kwiga ariko akaba ntamu batazwe iya groupe ubwayo nijonjora abantu ihakazi nta muntu uri mu iyo groupe waje ngo avuge ati ngwino nguha akazi inzara yanakwica ukajya mu muhanda nyine ukajya kuzunguza ukajya kunyonga ukajya gukora ibyo byose biriwe bavuga ngo Kagame bamutuye nta muntu umutura ntawe nta n'umukunda ni ibintu bagenda baraga tekinika bakavanga imibare bakayivangura uko bishakiye nuko ibintu bimeze se buriya twavuga ko muri ibyo byo gutanga akazi harimo ibintu by'ironda koko Jean Claude yo ikitari mu Rwanda ni igiki ironda koko irenda karere itonesha ntabidahari mu Rwanda ni igihugu kimeze ni cyo bita etat barbare ntabidahari rwose hari abantu benshi benshi cyane bababaye cyane kugira ngo ibintu bisobanuke neza ubanze ufate umubare wo mu ngabo uribe bari abajenerali bose ntabwo ngiye kuvuga ubwoko bwabo ariko ibyo turabizi twese urebe biriya bigo bigiye bikomakomeje uketse gufata nk'umuntu umwe baje bagatoragura ahantu mu mahanga runaka bakaza bakamugira icyitegererezo kugira ngo bagaragaze ko ngo bavanze ariko ni ukubeshe ni agatsiko kari hariya ni ya groupe Kagamiste ifite ukuntu ijonjora ikagira ukuntu ikora ibintu byayo nta demokarasi nta by'amategeko nta ibintu byose hariya ni ibintu bikorwa mu bintu biri mu nyungu gusa zirengera ku gatsiko nta kindi sako gatsiko buriya ushaka kuvuga uti agatsiko abantu b'agatsiko abashobora kumenyekana ni kanaka na kanaka wabwira yumva radio inkingi kuri umuntu avuze agatsiko yakumva Kagame nande nande mu by'ukuri uvuze agatsiko uhera kuri shebuja wako ukayoboye iyo groupe ka ministeri we Kagame noneho n'abari abajenerali bamwungirije buje nibo bafite igihugu mu ntoki abajenerali be ni nk'abakozi be rwose ni abakozi be nta n'ikindi nibo bafite igihugu mu ntoki nibo bakora byose bari abandi b'abasivili harimo bakiya babizerwa ariko mu by'ukuri igihugu hariya kiyobowe na kariya gatsiko ka Kagame n'abajenerali ako gatsiko nyine ka Kagame
kagizwe n'aba generali Kagame n'aba generali. Eh wenda aba generali turabazi abo bose bagenda bavugwa ba bakabaribi banziza ba anyamvumba bani benshi na amazina arahari menshi ariko nko mu basivile ho ngira ngo mu bantu batari abasirikare kubamenya birakomeye uretse wenda uriya witwa Ngarambe bavuga ngo ni secrétaire général wa FPL cyangwa se ngira ngo hari niwe ni ukomeye bahari mu basivile simbizi sinzi niba mu basivile hari undi ari ndizina umuntu ariko hari ngo n'uwitwa Musoni James uriya ministre w'ibikorwa remezo niko babyitarya. Sinzi niba hari undi muntu yamenya mu basivile kuko burya nta muntu wamenya cyane hari undi wari ukomeye uretse ko nawe nabonye bashwanye uriya bitatu Rutaremara yari senateri Rutaremara yari akomeye cyane ariko nta uzi ikintu bapfuye muri iyi minsi nabonye ibitangazamakuru ribanuganuga burya nawe yari umuntu ukomeye cyane mu mikara gatsiko kuki gihe kuri uyu munsi wa none rero ntabwo amakuru angera havuga ko batarebana neza nta muntu barambana kuko iyo ushatse ku umuntu w'umugabo rimwe na rimwe ushatse gushyira mu gaciro ahita akwicaza tu n'ukuvuga ngo niwe ubifite mu ntoki nta muntu ashobora gusori nta presidence ni nk'icyami bintu akora nk'umwami wica agakiza umuntu yashyiramo na bamushiki wabo ariko nawe nabonye asa n'ukomeye muri abo basivile twavugaga na uzaburebe iki barase hari biramba uriya ni umukozi baramukeneye muri iyi minsi yavuga indimi nyinshi meze azi ibintu byinshi yabaye hano nzaburayi na hehe ariko se bamuhamagaye ryari bamuhamagaye bigeze he ubu se arataroza kabuye batangiranye abo bose bari mu gatsiko ariko gatsiko nako kararyana n'umwumva ngo ni agatsiko bafite ibyo nabo hari ukuntu baryanamo ariko mperutse kubona umuhungu hano arambwira ati rega ati ntacyo tugikora ati amasoko yose ni FPL yayikubiye ati ku buryo ubukene bugiye kutwica rwose iyo utari muri ako gatsi kwa mugani ntacyona ese ibyo bintu koko mu Rwanda biragaragara ko n'ubucuruzi bwose na kugeza yewe yarambwira ati n'ibisheke wari uzi ko kugira ngo ubicuruze ugomba kuba ushodetse ku muntu wa FPL ibyo bintu nibyo koko wigeze ubibona nawe kuva kuri wa muntu ukura mu muhanda bira bindi bara tusukura bakura mu muhanda kugeza ku muntu ukora muri presidence ubwo ngiye mu rwego rw'imirimo ukonye ukava kuri ba bantu bacuruza ibintu bisanzwe amata n'ibiki ukazamuka ukageza ku nganda zikomeye nka zira n'abacuruzi bakomeye ugomba kuba uri ufite ahantu barizwa hari umuntu ukuzi muri ya groupe iriya groupe nayo irimo ibice hari abakomeye ubushorishori hari abari hagati hari nabo bo hasi bagenda bacunga abaturage ubuzima bwabo bwa buri munsi ikindi twavuze hanze hano no kuri radio inkingi ni ikintu kitwa ubwiyunge cyane cyane igihe habaga ibintu bya Ndumunyarwanda Kagame abwira abana b'abahutu ngo nibasaba imbabazi ese ibyo bintu byabaye ukiri muri université wowe erega ibyo mu Rwanda ni agahoma muntu none se kumva ngo gahunda ngo bashyizeho ngo rinda umunyarwanda ngo nta bwoko buhari abo bahutu kandi bava hehe basaba imbabazi abatutsi kandi nta moko ahari ibyo ni ubuheza mbuni ni ukubeshya ese bakwemeye ko ayo moko ahari ahubwo agakoreshwa neza ese gukomeza gufata abo ibyo byo byarabaye ntabwo ari ibanga aho bari bampora ikibuye ngo babone imyanya babanje kwemera ibyaha batanaza aho bampora ikirwa ashinjije nyina ngo guyanga ngo umukazana nawe ngo urabyumvishe ntabwo ari ibanga yabivugiye kuri YouTube yageze ngo yanasaze umuntu w'umudepite muzima narabibonye ese ubwo ni umudepite ikibazo gikomeye none se urafata hari umuntu wari ufite imyaka 15 mu gihe cy'intambara 14 urajya kumubwira ngo ajya gusaba imbabazi yakoze iki icyo bya bindi ni ukwivuguruza iyo gahunda ni umunyarwanda ubuyishe uwo mwana yari azi ko ari umunyarwanda umwibukije ko ari umuhutu na wa mugenzi we batoni umwibukije ko ari umututsi kandi umwibukije ko bafitanye ikibazo ubwo si ubwo bumwe n'ubwiyunge ni ubuhe ntabwo
ariko tukivuga ubumwe n'ubwiyunge mbwira Jean Claude uri muri université mwiganaga nabonye wa mugandi wa uravuga utubwoko simba uvuga ariko burya abahutu n'abatutsi bariho mu Rwanda ese icyo kibazo muri université cyane cyane ko mu makuru nari mfite bavugaga ko cyakunda kugaragara cyane igihe farije cyangwa se n'izindi n'indi miryango ifasha abacitse ku icumu iha abana amafaranga kubera ko bacitse ku icumu bakiga kabagurira makayi kaba ndetse bavuze ko bazajya babarihira ni n'amashuri ya y'icyiciro cya kaminuza cya gatatu ariyo doktora ese ibyo bintu iyo uri muri universite urabyumva kuko ko harimo ubusumbane mu bana b'u Rwanda reka two guhera muri duhere muri mu mashuri yisumbuye mashuri yisumbuye iyo baza kuba abagabo ntabwo bari kuvangura impfubyi nimba hagurukije umuntu ngo abafarije nibahaguruke bahirwa na farije ubwo ni impfubyi za farije zigahaguruka urumva bariwo nababagara abatutsi baresikape ngo abandi basigaye impfubyi za Minaroc bagahaguruka ubwo nabatara ni impfubyi zitari abatutsi ni ukuvuga ngo ntabwo bose ari abana b'igihugu ku rwego rumwe buri wese afite aho abarizwa nubwo ari impfubyi icyo ni ikibazo gikomeye gikomeye cyane ibyo bigo byose biri finanse na leta nonese leta yafasha abana b'igihugu ikabashyira hamwe nimba hari peri de la nation vraiment uwo wita ngo yabohoye igihugu ngo yahagaritse ibintu wita ngo yazanye ubumwe n'ubwiyunge yahereye aho ngaho akabashyira mu kigega kimwe bakarihirwa kimwe ko bose ari amate ntawe ubishatse ni amateka y'igihugu bose yatumye aho impfubyi kuki ugiye kubavangura aho turavuye ni muri secondaire turakomeye tugeze muri université tugeze muri université wa wundirwa na Minaroc we ntabwo azahirwa na ntabwo azarihirwa university warasigaye wafarije wagize mu mahirwe ubwo se usigaye ntabwo asigaye yibaza impamvu asigaye kuki badakomeje kwirwa kaminuza birarangiye iturufi yarangiye hari wenda afite n'impamvu abikora abadesikape impamvu abitayeho Kagame impamvu abitayeho arayizi buriya arayizi hari ikintu ashaka kugira ngo batavuga hari ikintu ashaka kugira ngo azi icyo yabakoreye reka byose indege zabishyira ya raporo y'indege n'urubanza bizajya ahagaragara tuzamenya ibyo ari byo ntitumenye uwayihanuye ariko noneho twigarukire ko ibyo ngibyo by'impfubyi iyo mfubyi ya Minaroc isigaye hasi itari hiriwe iyo birangiriye aho ngaho amahirwe ya kaminuza ararangiye ketse nigira aba andi mahirwe azaza ayitunguye ariko uwafarije warizeye universite azayiga bamwishyuye n'icyiciro cya kabiri ngo nicyo tukizaza nta wamenye ibyo byose ubu tuvugana hari n'indi mfubyi nanone tugeze ku mwaka wa 2024 ntambara irangiye hari impfubyi iri muri secondaire iri muri primaire itangiye kwiga iri kwirirwa na farije n'uziyo ni umwana wabaye impfubyi 94 ubwo afite imyaka ingahe nimba wenda wari ufite ukwezi kumwera nta muntu wagombye kuba kiri muri secondaire ariko baracyarihirwa ayo maturufu rero mukaboke mumenye ubwenge namwe ntabwo namwe muzi abantu nyarwanda bazi ubwenge nabo barabireba ye Jean Claude hari twavuze iby'uburezi ariko hari ikibazo kigarutse n'icy'abarimu abarimu abantu bose baratabaza abarimu bararembye babaye bagakweto ndetse uriya minisitiri baherutse gukuraho witwa Maremba niba ari Maremba bavuze ko ngo yari yarashyizeho ikintu cyo kuvuga ngo abana nibajye bahemba umwarimu ngo bamuha agahimbaza musiki ese ibyo bintu koko mu Rwanda warabibonye umwana baramubwira bati mwarimu umuha akantu naho ubundi ntabwo uzimuka bibaho koko mu by'ukuri abarimu babayeho nabi cyane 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 nibo bantu bariho nabi imishahara yabo imeze nabi ndetse hamwe yanatinda dina bageraho ni ibibazo bikomeye cyane kandi ntabwo ushobora gutanga uburezi muri wowe utameze neza burya umuntu w'umurezi yagombye kubahwa agafatwa neza ariko ntabwo ariko bimeze ntabwo ariko bimeze impamvu ni iyihe impamvu ni uko mu burezi bwo mu Rwanda ntabwo ari uburezi burebera buri bose bawucije n'ibice bafite amashuri bari abagabo nahoze mvuga ba groupe kagamiste ni abantu bake cyane bateze no kuri impulse ariko nibo bikuba ibintu byose bikoreye amashuri yabo ameze nk'amashuri derite y'abana babo andi mashuri ya rwanda rusange ruri aho ngaho rwa giseseka ni bya bintu byo kugira ngo abantu bamenye gusoma no kwandika gusa ariko bifite amashuri yabo
ndetse n'iyo binabaye ngombwa bohereza kwiga mu mahanga abana babo nta kintu ibyo bibabwiye. Ewe, icyo kibazo kirakomeye. Reka tugere ku kibazo cya ikibazo cyerekeranye n'umutekano mu Rwanda. Bavuga ko ari umutekano, abandi bakavuga bati ingabo zihora mu mujyi, abandi bakavuga bati u Rwanda rwendereza Burundi, rwendereza ibihugu baturanye, rwendereza Ubugande. Mbese ikibazo cy'umutekano mu Rwanda, kuko nakuzaniye ikibazo cy'amatsiko, ushaka kugira ngo usobanurire abatwumva ikibazo cy'umutekano kifashe gite, Jean Claude? Yewe, icyo cyo rwose abanyarwanda ntabwo kiri bagore kucyumva. Abantu benshi bari nahangaha ntabwo baje muri pikiniki, abari hirya no hino ntabwo bagiye mu butembere, bose bakijije amagara yabo. None se mu Rwanda ni ndusinzi hawe ntawe nta muntu usinzira, nta joro ridaca ngo kanaka yanyobojwe, kanaka ngo yaburi birengero, kanaka ngo bamutoraguye mu muhanda, kanaka ngo byagenze gutya, ntagahuma munwa. Umuntu wese uri mu Rwanda aba yikanga undi, ntawe uvuga hari icyo umutekano se n'umutekano wuye. Abo basirikare se n'umuhanda umuturage yababonye abona ko ari we barinze, reka da, ahubwo barinze abaturage ni za nyungu z'agatsiko baba barimo, ahubwo ni ukubabereye ishyirani. N'abantu bari aho ngaho nabo ubwabo hari ngira ko bazanabirambirwa, ntabwo bazabirambirwa ngo bakaba bakamenya ukuri, ntabwo bazakomeza kuba ingabo z'umuntu. Ni ibintu biri aho ngaho, icyo gipolisi wumva ibintu gikorera abaturage ntagahoma muntu. Ingero zirahari ni nyinshi, isigaye ku banyapolitiki. Iyo aza kuza kuba ari umutekano ari amahoro, hari umunyapolitiki wari wavuga ngo arare mu Rwanda adafunzwe ajyanwa na bande se? Aho bita muri abashinzwe umutekano, nibose bashinzwe umutekano gute kandi bafashe mu buryo kuvugira abanyarwanda? Ntabwo icyo gihe bakiri mu nzira ya nyayo, bari mu nzira y'akagatsiko bakorera, kakabavunyurira kuri wa mukati wabo ya keke yabo, kakabavunguriraho bakabaho muri ubwo buryo. Se uvuze ibyo kuvungura ku mugati, reka tugere ku kibazo cy'inzara. Inzara yogoje igihugu, ndetse hanze hano mu makuru tujya tuvuga bavuga ko leta yanga gutabariza abaturage kubera ko iyo ishaka kwihamya yirarira ko u Rwanda rwihaza mu biribwa. Ese inzara imeze ite uhereye aho iwanya i Kanombe ukagenda no mu bindi bice by'igihugu wagiyemo? Ye baba we, abantu barapfuye, barumye, abantu barumye. Unaweze ntabwo nshaka kuvuga izina rye, hari umuntu w'umunyamategeko ukomeye cyane nabuze ngaya nawe i Kigali twiganye, arambwira ati hano inzara iranuma, ati hano ni ugukubitira abana kuryama. Aho nari ntuye i Kanombe, aho navukiye, abaturage babo barumiwe, nta kazi, nta bushobozi bwo guhaha, nta mfashanyo na leta, ni uko ubuyobozi ingufu gusa. Ibisambo ahubwo byariyongereye kubera ikibazo cy'inzara. Leta nayo rero ntabwo yirirwa kubera itera ubwoba, iyo ifashe igisambo nta rubanza ntacyo. Niyo bagukeretse urumva leta imeze nk'abantu b'abatera bwoba bari aho ngaho, ni ukugenda bakarasa ku muhanda aho ngaho. Ni ibibazo bikomeye cyane. Inzara imeze nabi mu Rwanda, politiki y'ubuhinzi bavuga ko hafi 90% by'abanyarwanda umwuga wabo ari abahinzi borozi, byahebye ukajya bahinga iki, bahinga he? Ni ukubeshya. Reka tugere kuri icyo kibazo cy'amasambu. Uravuga uti bahinga he amasambu bayambuye abantu, tujya tubyumva bazanye ibintu byo gusaranganya, bambura ngo abantu ibishanga. Byifashe bite nkawe umunyamategeko warabyize, wize kaminuza, wagenda kubirebera hafi, ibyo wabivuga ko icyo wabonye ni iki utwabwira bumva radio Inkingi? Bariya bantu ya groupe kagamisti, njye nyita groupe, ntabwo nyita leta ko ni groupe kagamisti. Ni agatsiko ka Kagame yikorera ibintu yishakiye. None se aho ibintu bijya kuzambira haba amategeko mpuzamahanga n'itegeko nshinga bifitiye bikorera ubwabo? Umutungo ni ntavogerwa w'umuntu,
ibyo bindi ubwo buntu bundi bw'uburiganya n'ubuntu bwo gushakisha kubeshya beshya ngo bisaranganya ibyo babikura hehe umuntu iyo afite isambu yaba yarayiguze yaba yarayirazwe iba ari iye ibyo bindi baza bagafata amasambu y'abantu ku ngufu bagashyiramo imambo bagakora ibyo bishakiye bagacisha n'imihanda bakabasenyera ntibane bahinga ingwate bakabarimburira imyaka bakajya ni ibintu byose bihabanye n'amategeko ariko barabikora ku manywa y'ihangu ariko reka tube reka tube reka dufate icyitegererezo nk'i Kanombe iwanyu nzi ko bahashakaga ari benshi byagenze bite ku bigendanye n'amasambu nibyo shaka kuvuga i Kanombe nzi ko abasirikare baje bahashaka n'abandi bakire bose ese abaturage bahari byagenze bite n'ubu nkubwira hari abantu bubatse mu masambu mu bibanza bataguze by'abantu bahunze babohuje ibyo bita ngo ni ukubohoza ariko ntabwo byari biboshye byari bifite bene byo ahubwo ni agatuza mfite ingero nyinshi nabwo ntabwo ntibivuga amazina na bene ibyo tujye duhanye uruseri tugasangira ntabwo tubiganiraho tubiziranyeho turabinze ko ufite ingero nyinshi aho mvuka zirahari z'abantu bagiye bakigabiza ibintu by'abantu hari uburyo bakoresheje bwa mbere muri politiki yabo yo ku hari icyo bita desaproprie abantu bari bafite imitungo kubakuraho imitungo iyo politiki nayo irahari babanje kwifashisha gacaca bakaza bakakureba nta kintu wakoze urangwa uri umwere ibyo kuba bagushinja abantu ngo warabahemukiye warabishe bakabibura bakagushinja iby'imitungo kubona bagurishije ibyabo iyo ni politiki ya mbere hari n'ibyo bakoresheje agatuza ku ngufu bakubaka bakabijyana ku ngufu ibyo birahari rwose ingero zihari hari abantu bangaye nzi benshi cyane yewe ntabwo byoroshye ikibazo cy'ubucamanza nyine ngo twakivuze icy'inzara sinzi niba hari ikindi wabwira abumva radiyo nkingi wenda nabana ntibagiye kubaza ikibazo cy'amatsiko kuko ni ibibazo by'amatsiko twari dufite kugira ngo twumve mbese mu rwa Gasabo hari uko byifashe ikintu nasaba abanyarwanda n'abanyafurika imiryango itegamiye kuri leta cyane cyane iharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu abanyapolitiki batandukanye abari muri Afurika mu miryango y'Afurika myinshi itandukanye ni uguhagurikira icyarimwe bakamagana Paul Kagame ntazigere akandagira kuri iriya ntebe yo kuyobora umuryango umwe bwa Afurika afite ibyasha byinshi cyane icya mbere yasuzuguye urukiko rw'uburenganzira bw'ikiremwamuntu rwa Afurika ntabwo rero wasuzugura urukiko kandi ujye guhagararira umuryango wa Afurika wasuzugura urukiko rwabo icyo ni ikintu cyumvikana baramukatiye bakatiye igihugu cye ayoboye uravuga muri rubanza rwa Ingabire Victoire urabanza bari bari Victoire ni ibintu bikomeye cyane ubwo abantu babikinisha ni ibintu bikomeye urabanza rwa Ingabire Victoire rurakomeye rwafatiwe imyanzuro hafi kuba n'itegeko ngo tuvugana iyo myanzuro rero nijya mu bikorwa hagomba kubaho uburyo bwo kwikurikiza ntabwo bigomba kurangirira nta bundi rero ni ukwereka Kagame yuko ibyo yakinishije bikomeye hari ashaka kujya kwiyamamaza ngo ajye kubera Afurika kuri ibyo yishakiye nimba hari n'abamushyigikiye babyumvireho ntabwo bishoboka ntabwo byemewe n'amategeko kuri we mbese ntiyagombye kujya kuyobora umuryango wa Afurika ntibibaho n'amategeko arabiteganya agomba kubanza agasubiza iby'umuryango wa Afurika umubaza ibicishije mu rukiko rwabo igihe atabisubiza igihe bimuhama ntabwo agomba kuba umwe mu banyafurika bazaza muri Afurika ubundi nibyo icyo akora ntabwo wa mugani waba utemera ikintu ngo uvuge ngo ngiye kugitegeka ntabwo bishoboka ibyo azabikore mu Rwanda muri Afurika yose bahaguruke babyumve ndabwira abanyafurika aho bava bakagera ndabwira abanyarwanda babyumve vurema bakore za inyandiko zitandukanye bakore za resolution zitandukanye bazidepose ahatandukanye muri za yemwe no muri wone bazaziha depose muri Oyiwa muri East African ahantu kenshi bazihashyire babigaragaze niba rero Afurika ishaka kwiyunga itabanje kwiyubaha kwiyubaha nta kundi ni ukubaha amategeko ayigenga ni ukubaha inkiko zayo naho bizapfira inama birirwa bakora zose bashaka ibitagenda baheraho
Yee urakoze Jean-Claude nibutsa wumvaga radio nkingi kuna ari kumwe na Jean-Claude Ndayambaje. Jean-Claude Ndayambaje ni umuntu ukiri muto yavuze ko afite imyaka 35 uwo munyamategeko Irindwi 30 n'irindwi 37 akaba n'umunyamategeko kandi akaba n'inararibonye asesengura ibintu biri mu Rwanda niwe twari kumwe rero murakoze mwari kumwe na Musabyimana Gaspard ubwo naho ubutaha murakoze namwe muzagira iminsi mikuru minsi.